powerful tools used by the nanone ngo bakavuga ko nta cyaha na kimwe kigeze gituma abantu benshi bapfa cyangwa se bagapfira rimwe kuruta icyaha cy'ubusambanyi. Buriya nicyo cyaha kigeze gutuma cyangwa se n'uyu munsi wano ugiye no mu mibare, nicyo cyaha cyatumye abantu benshi barimbuka cyangwa se bapfa kubera icyo cyaha gikomeye cyane cy'ubusambanyi. Nanone kandi ngo iki cyaha cy'ubusambanyi, nibavuga ngo icyaha cy'ubusambanyi, wumve ikintu cyose kirimo kuryamana n'umuntu mutasezeranye imbere y'Imana cyangwa se kuryamana n'umuntu utitwa ngo ni umugore wawe cyangwa se nyine wa muntu muvuga tuyu niwe twabanye niwe tuzabana niwe mama wawe nyine ibintu nk'ibyo, ubwo murabyumva neza ngo icyo nicyo bita icyaha cy'ubusambanyi, ngo kuva ibyaha byose byabaho iki nicyo cyaha kimaze gutuma abantu benshi bapfa kandi bagapfira rimwe. Iki cyaha cy'ubusambanyi ngo ni icyaha kibi cyane kurenza uko abantu babitekereza. Ikindi kandi none ugomba kumenya, uramutse usubiye no muri Bibiliya kino gitabo twemera twese tuvuga ngo Bibiliya, urasangamo ko icyaha kigaragara muri Bibiliya cyatumye abantu benshi bapfa ni icyaha cy'ubusambanyi. Buriya ngo wavuyeho icyaha cyo gusenga ibigirwamana abantu benshi usanga ari cyo kintu bashyize imbere cyane. Buri cyaha cyo gusenga ibigirwamana cyo twagiye tukiganiraho ntabwo ari bya bishushanyo basigaye barambikana ngo musenge, natwe abenshi hano muri make dusenga ibigirwamana, ibyo byo nari basobanura ukuntu dusengamo ibigirwamana. Ni ikintu cyose nyine dushyira imbere y'Imana ugasanga ari cyo gitwara umwanya wacu. Abenshi ibigirwamana basigaye basenga ni akazi n'amafaranga, ni ibiki bya bintu ushyira imbere nyine kurusha Imana, ibyo twabivuzeho kenshi. Hagakurikira rero ikindi cyaha bita icyaha cy'ubusambanyi. No muri Bibiliya, reka dutangirane wenda n'inkuru yagaragaye muri Bibiliya aho abantu bapfuye bishwe n'icyaha cy'ubusambanyi. Mu gitabo cyo kubara havugwamo umuhanuzi bitaga Balamu. Abisiraheli, Abanyayisiraheli ngo icyo gihe babatumyeho umuhanuzi bitaga Balamu. Balamu ngo agenda avuma ubwoko bw'Abanyayisiraheli, ariko ngo umuhanuzi bitaga Balamu ageze ku bwoko bw'Abanyayisiraheli asanga n'ubwoko Imana yahaye umugisha, aravuga ati bano bantu kubavuma ntabwo nabishobora. Ako kantu kumve neza, buriya nawe bashobora kuba bagutuma abantu ngo baguhumanye bakugire nabi cyangwa se bakuvume. Ibyo ni ibintu bibaho, byahoze bibaho icyo gihe. N'uyu munsi biracyabaho isi y'umwijima irahari nyine, ibyo bintu bibaho umuntu akakumagira cyangwa se akakuvuma cyangwa se bakakoherereza ibintu. Iyo rero ngo ufite umugisha mwinshi wahawe n'Imana, nabo basubireho bakavuga ati uriya muntu ntabwo bishoboka kubera umugisha afite. Icyo gihe rero ngo ukuntu byagenze, Balamu nawe umuhanuzi bita Balamu barabwiye ngo genda uvume ubwoko bw'Abanyayisiraheli, araza abwira umwami wari wamutumye aramubwira ngo ntabwo bishoboka kuba ari abantu nabasha kubavuma, bafite umugisha mwinshi cyane w'Imana. Icyo gihe rero nibwo noneho uwo muhanuzi amaze kubona ko ubwoko bw'Abisirayeli bufite umugisha mwinshi, yahise ajya kureba umwami wari wamutumye, akaba umwami w'Abamowabu bakundaga kwita ngo Baraka. Baraka uwo muhanuzi yarabwiye ngo wa mwami we, nimba ushaka ubwoko bw'Abisirayeli tubuvume, abwira umwami w'Abamowabu, birasaba ko tubanza tukabashora mu cyaha cy'ubusambanyi bakagibwaho umuvumo, umugisha w'Imana ukabavaho, nibwo turi bubashe kubavuma. Uri kumva icyo kintu? Ariko ko hari igihe uba ubifitiye umugisha wawe abantu batabasha kukuvuma, ariko bakagutega imitego y'ibyaha kugira ngo wa mugisha w'Imana ukuveho. Uko niko byagenze. Icyo gihe baragiye bakangurira Abanyayisiraheli, batangira kubereka ko bashobora kuba baryamana n'abakobwa b'Abanyamowabu, babatega nyine ubusambanyi, babatega abo bakobwa. Abanyayisiraheli nabo nk'uko nababwiye ngo iki cyaha ni kibi cyane cy'ubusambanyi, Abanyayisiraheli baragiye biraba mu bakobwa b'Abanyamowabu barabasambanya, harashya koko, haragurumana, barasambana barasambana. Icyo gihe noneho nibwo Imana ubwayo byayirakaje, imaze kubona ukuntu Abayisiraheli wa mugisha yarabahaye n'ukuntu yabizeraga, bagiye gusambana n'abakobwa b'Abamowabu. Ibyo bintu byose umuntu wari ubizi wazanye igitekerezo ni umuhanuzi bitaga Balamu. Kandi urumva umuhanuzi abaza ukuntu Imana ikoramo, bano bantu uri kubona akenshi usanga bakora n'imbaraga z'umwijima, abarozi, ibikiri biki, baba bazi ukuntu ibintu by'imbaraga z'umwijima bikora bya bintu mwemuca amazi cyangwa se n'izo mbaraga z'umwuka wera, baba bazi imbaraga bahanganye nazo, baba babiha agaciro cyane no kubarusha mwebwe, kuko mwe muba mwarateye mwarajenjetse. Nibwo uwo muhanuzi Balamu amaze kuvuga ati nge nubwo nashobora kuba navuma buriya bwoko bw'Imana, ariko turamutse tubashoye mu cyaha cy'ubusambanyi ni icyaha byoroshye ko abantu cyabareshya ngo bakakijyamo, wa mugisha wabo dushobora kuba twawubakuraho. Nuko byagenze, nibwo buryo bakoresheje ngo barimbure Abanyayisiraheli. Ukuntu byagenze rero, nk'uko uwo muhanuzi yari yabipanze, Abayisiraheli bamaze kwishora muri ubwo busambanyi n'abakobwa b'Abanyamowabu, Imana ubwayo niyo yaje kwirimburira Abanyayisiraheli. Ya Mana yari yarabahaye umugisha ni niyo yaje kubirimburira ibakuraho amaboko. Icyo gihe bivugwa ko ngo Imana yabateje icyorezo, icyorezo ngo cyaje kikica Abanyayisiraheli benshi cyane.
ibihumbi n'ibihumbi nkuko muri biriya muri icyo gitabo cyo kubara habivuga ngo hapfuye aba ubwoko bw'abanyayisraeli ibihumbi n'ibihumbi apana magana utaza kumva ngo namagana magana abiri magaraga ngo ni ibihumbi n'ibihumbi agiza byishwe n'icyo cyorezo gitewe n'Imana kubera iki icyaha cy'ubusambanyi ubwo ndikumvisha ukuntu icyaha cy'ubusambanyi muca amazi mwumva ari ibintu bisanzwe ngo tuhatwike ari icyaha kidasanzwe Uyu munsi wa none rero tugiye kuganira kuki? Uyu munsi wa none tugiye kuganira ku bintu biba iyo umuntu asambanye. Weho ushinzwe gusambana ariko ngo mu yindi si y'umwuka. Kuko ni isi y'umwuka buriya ni akenshi tuba tunarimo cyangwa se nabyo tuba duhanganye nabyo. Mu isi y'umwuka ngo hari ibindi bintu biba biri kuberamo. Wose ngo waryamanye n'umukobwa byarangiye cyangwa se n'umukobwa asigaye waryamanye n'umuhungu byarangiye. Hari ibindi bintu biba biri kuba hagati yanyu mu isi y'umwijima. Ibyo bintu byo tugiye kureba iyo abantu baryamanye batarakoze ubukwe cyangwa se atari umugore n'umugabo. Hari ibindi bintu ngo by'umwijima biba biri kubera aho hantu bari ibyo bintu nibyo tugiye kurebera mu uyu munsi kwibutsa mbere yuko dukomeza narabwiye ngo izi nkuru n'ibindi byose dukora izi production ibintu byose tuba twakoze kweditinga kugira gute kuvuga ibi bintu byose biratuvuga none ibintu iyo byatuvunye ntabandi tuba turi kuvunikira ni mwebwe mudukurikiye ikintu cyonyine tubasaba hari amafaranga ndabasaba api ikintu cyonyine tubasaba ureba aho hantu hasi handitse ngo subscribe ukayitwa ka Nuno wamara gukora subscribe ugakanda no gukazogera kugira ngo buruko kizeye inkuru amakuru uje yamenye ikindi nabasabye buruko ubonye kizeye ikiganiro uje utufata telefone uhamagara inshuti zawe abavandimwe famiye so na nyoko ubabwire ngo rukashyizeho ikiganiro we witukupa twakomeje ubundi ngo ibi bintu byerekeranye no kuryamana cyangwa se bino twita nyine ngo abantu bahuje ibitsina byabo ngo ni ikintu Imana yaremye ikiremeye ko kigomba kujya kiba hagati y'umugabo n'umugore ndetse ari ikintu nyine kera kandi ari ikintu gikomeye cyane cyane ko nanone ngo ari ikintu Imana yari yararemye kugira ngo uwo muntu washakanye n'umugore mu gihe baba bakoze iyo mibonano mpuzabitsina cyangwa se baryamanye ni ibintu ngo bigenda bikabunga bakaba umuntu umwe yaba umubiri wabo uba wabaye umwe ndetse n'ubugingo bwabo bukaba umwe niyo mpamvu bakubwira ngo abantu bashakanye baravuga ngo bariya ngo biyemeje kuba umuntu umwe ni ukubera icyo kintu cyo guhuza imibiri yabo cyita kibunga nyine bakaba umuntu umwe ugira ngo ni ikindi uramutse ugiye mu gitabo cyitwa itangiriro ugahera ku murongo wa gatatu igice cya gatandatu mu ntangiriro ubundi ngo niho bino bintu byo kuba abantu baryamana cyangwa se bino bintu nyine byo guhuza imibiri by'ubusambanyi nibwo icyo kintu ngo satani yakinjiyemo aragitoba akigira kibi cyane icyo gihe byagenze gute rero icyo gihe ngo habayeho ikintu ngo cy'abamarayika bamanutse mu ijuru muraza kubisanga wenda mu ntangiriro gatandatu namwe mukomeze mwisomera icyo gihe ngo abantu babaye bubi cyane ndetse batangira avuga ngo abantu batangiye kugwira mu isi icyo gihe abantu bari batangiye kugwira babyara abana b'abakobwa abakobwa babeza noneho ngo abana b'imana cyangwa se abamarayika ngo babona abana b'abakobwa ni beza bamanuka mu isi barabarongora icyo gihe ngo biri mu bintu byababaje Imana cyane kuko ni ibintu bitagombaga kubaho satani we niwe wagiye ibyo bintu byihisha inyuma kuko ngo ni ikintu kitagombaga kubaho Imana yararemye abantu ngo bazororoke ari abantu apana kuvuga ngo abamarayika ibindi biremwa bifite ukuntu biremye bitandukanye n'ikintu natwe Imana yabumbye mu butaka nta hantu twagombaga kuzahuriza imibiri yacu kuko urumva ni ibintu bituma baba umuntu umwe niho haje kuvuka nyine ubundi biriya bintu by'umwuzuri bijya kuba ngo Imana irimbura abantu ahanini byari bituye n'abo bantu twagiye tubiganira bakomotse ku bamarayika ndetse babyaranye n'abana b'abantu icyo gihe ni nabwo Imana yababaye cyane kuri uwo murongo urabihasanga Uwiteka ngo aravuga ngo umwuka wanjye uzahora uruhanya n'abantu iteka ryose kuko abantu n'abo umubiri pe ati nuko rero iminsi yabo izaba imyaka ijana nibakabya ibijana na makumyabiri ubundi urumva ko byandi tuvuga ngo nta myaka ijana ubundi byibura ni ijana yakabya ijana na makumyabiri hafi aho nyine muri iyo renji ariko ubundi kera bakubitaga imyaka magana atatu magana angahe urumva rero Imana yaravugaga ati uyu muntu yatinze ku isi tuzahora turuhanya kubera ububingo bw'abantu nibwo Imana yavuze ati reka imyaka yabo yigabanye yikubite hasi buriya mubaye beza Imana yakongera ikatwongera indi myaka myinshi ariko biraguye urumva kugira ngo wumve ikintu cy'ubusambanyi ukuntu ari kibi cyane aribyo nakubwiraga ubundi ngo ibyo bintu byari bibaye abamarayika bakamanuka mu ijuru bakaryamana n'abana b'abantu ngo cyari ikintu kizira kitagombaga no kuzabaho ariko buruko Imana ivuze ngo iki kintu ntikizabe bizagende gutya satani aba agomba gukora uko ashoboye ngo avuguruze Imana nimba Imana ivuze ngo uyu murongo ntimukawurenge satani akora uko ashoboye akabereka ko ari ibintu byoroshye kuba wazi uwo murongo ukawurenga ni n'ibintu bisanzwe niyo mpamvu bakubwira ngo nimba Imana yarashyizeho ngo abantu bazajya bakora imibonano mpuzabitsina cyangwa se bagomba kuryamana n'abantu bashakanye
Satani we arabireba ibyo bintu akavuga ati niko Imana yabishyizeho niko yabyemeje gomba kuyivuguruza nyibura bize Satani agomba kugora kuri uko ashoboye ubushake bw'Imana abuvuguruza ugire ngo ni ikindi niyo mpamvu Satani ahita amanuka wakaza agashuka abana akagaragaza ko kuba waryamana n'umusheri wawe cyangwa se wakumva nabishatse ukihera n'undi muntu bipfa kuba ngo mwabyumvikanyeho ngo ari ibintu bisanzwe ugasanga ubusambanyi mwaragiye mu bikire nyine nk'ari ibintu bisanzwe cyane cyane urubyiruko n'abantu bakuru ku buryo umuntu avuga ati ngiyepfa kuba nyine twishimaniye twabyumvikanye kanye mwihereye nta kibazo ibyo byose ni Satani ubyihishe kuko Imana yo yari yarashatse ko ibyo bintu bizajya bikorwa n'abashakanye cyangwa se nyine umugabo n'umugore nyine bonyine bakaba umuntu umwe bakaba babaye umuntu umwe Satani w'icyo gihe ikintu akora ahita aza akavuguruza Imana nyine bya bintu akabikira ibintu bisanzwe nawe ukumva ngo ni ubusirimu ngo ni ubushake bwawe ku mubiri n'uwawe ngo urigiye ngo ukoreshe icyo ushaka wapi uri mu bushake bwa Satani ni naho bakubwira ngo Satani nimba abantu bakubwira yaba ari wanyu yaba ari abakozi b'Imana cyangwa se ari nawo muca ahantu hose ubundi niko bizwi ko umuntu abagomba kwifata ibyo bintu akazabikorana n'uwo bazashakana Satani we icyo gihe ntihaza akabungura akababwira ngo ariko usura umuntu uzategereza kiriya gihe cyose ubu sunapfuye nyine akakwereka ko utagomba gutegereza icyo gihe ari kirekire cyane nanone Satani mu gihe abantu yabonye bakomeje kwifata bavuga ati koko ntabwo mugomba gusambana bishobora kuba ari bibi Satani araza akabwira abo bantu akabungura akababwira ati basi nimba mwahisemo kudasambana mwimureba za filime z'urukoza soni munikinishe kugira ngo mwimarire ari ryanyu mu gihe mutegereje kuzashaka abanyu ugasanga abantu bazinga aho bahugiye muri ubwo kwikinisha no kukura filime z'urukoza soni hawe ni nko guhungira ubwayi mu kigunda impamvu Satani ngo yibanda kuri icyo cyacu ubusambanyi no gukomeza gushuka kwerekana waca cyangwa se ukuntu irari ryawe wagerageza kuri rwanya nuko Satani azi neza ibibera inyuma mu isi y'umwijima we arabyumva cyane cyangwa se nuko azi ibiba biri kubera mu isi y'umwijima mu gihe abantu bari gukora icyo cyaha cy'ubusambanyi ari umunsi tumenye icyo kintu intego uyu munsi tugiye kureba ngo biba biri kugenda gutya abantu bari gusambana batakagombye kuba bari kuryamana inyuma yabo cyangwa se inyuma mu isi y'umwijima ni ibiki biba biri kuhabera uyu munsi rero nibyo ngiye kubasobanurira iyo uryamanye n'umuntu mutashakanye uzi ibintu biba biri kuba nibyo tugiye kurebera hamwe ubundi ni ukuvanga ikintu cya mbere kiba iyo uryamanye n'umuntu mutashakanye byaba indi ngo nishiri wanjye ngo nzavaho ngo na karanga terete turyamane gutyo iyo uryamanye n'umuntu uri gukora icyaha cy'ubusambanyi ni ukuvuga ngo uba uri gukingura umuryango w'amadayimoni kugira ngo amadayimoni yinjire mu mubiri wawe no mu buzima bwawe reka nze mbibasobanurire noneho ikindi kintu ngo ugomba kwicara uzi neza ni uko buriya ngo gusambana cyangwa se iyo uryamanye n'umuntu buriya 90% biba biri mu buryo bw'umwuka kurusha uko biri fiziko cyangwa se ari ibintu by'umubiri ushobora gutekereza ngo waryamanye n'umukobwa mwahuje imibiri ariko buriya ako kanya ko guhuza imibiri ni 10% ubundi 90% ni ibintu biba biri kubera mu mwuka biba biri mu mwuka ubundi ukuntu bigenda iyo abantu babiri baryamanye biba bimeze nk'ari ubugingo bubiri bwihuje bukaba umwe ngira ngo ibyo byo turabizi bavuze abantu babiri bashakanye baba bagiye kuba umuntu umwe iyo uryamanye n'umuntu uba mugiye kuba umuntu umwe kugira ngo wubeho ukuntu birenze bino bintu kuko ikintu gikorwa cyo kuryamana ari ikintu gihambaye ni ukuvuga ngo nk'iyo abantu bashakanye n'urugero bakaryamana akenshi ni ikintu Imana ikunze guha n'umugisha ugasanga kivuyemo izindi mbuto kivuyemo abana ureba ukavuga ati nanjye nafashije Imana kurema ibaze ikintu ariko mushobora gukora iminota mike ishoboka ariko ugasanga havuyemo umuntu havuyemo ikiremwa kizaba igitangaza akabuka buri umwana wawe ukabona ni igitangaza yaraturutse mu ki muri cya gikorwa wakoze n'umugabo wawe urumva ni igikorwa gihambaye cyane n'Imana ubwayo yahaye umugisha ikintu ushobora gukora akava mu undi muntu ikintu kirenze ariko rero nanone iyo uramutse rero ngo uryamanye nuko ngo iyo uryamanye n'umuntu mwashakanye abari weho n'uwo muntu mwashakanye mwabaye umuntu ariko nanone ngo iyo uryamanye n'umuntu mutashakanye ari byo twita muri mu busambanyi ntabwo muba mukiri abantu babiri gusa muri kuryamana haba muba mwabaye batatu ni ukuvuga ngo ukuntu biba byagenze icyo gihe haba hari uwo mugabo n'uwo mukobwa bari kuryamana nanone hari na Satani nawe cyangwa se idayimoni muri icyo gikorwa cyanyu cy'ubusambanyi muba muri gusambana buriya muri batatu igikorwa cy'ubusambanyi ntabwo kigomba kuba hagati y'umukobwa n'umuhungu gusa haba hari n'idayimoni rya gatatu naryo riri aho ngaho riri muri icyo gikorwa muri kumwe nanone ngo niyo mpamvu bakubwira ngo iyo muryamanye rero gutyo ngo muri gukuza igikorwa twita icy'ubusambanyi muri gukora icyaha cy'ubusambanyi ni ukuvuga ngo kubera mwaryamanye muri babiri ko harimo na rya dayimoni ngo ni handi usanga ngo umuntu atangira iyo gikorwa iyo kirangiye ngo umuntu nta gaciro abacyumva afite we niyo yabitekereza ariko buriya nta gaciro abagifite mu isi y'umwuka nanone ngo usanga nanone buriya ngo mwembi babiri musambanye buri umwe aba ameze nk'aho umugisha wunda wumukuyeho ni ibintu mbega bikwambura agaciro bikakwambura umugisha bikakwambura n'imbaraga zawe ni ukuvuga ngo kuryamana n'umukobwa cyangwa se gusambana n'umuntu
tugiye kubigereranya nko gufata utubaho tubiri urabona imbahe ebyiri uramutse uzifashe hagati ugashyiramo supaguru ugashyiramo supaguru kugira ngo urubaho ruhuze n'urundi none urwo rubaho kaza kurutandukanya n'urundi ariko rero urashyizeho supaguru ni ukuvuga ngo ukuntu bigenda iyo bitandukanije usanga buri rubaho rwatwaye utuntu tw'uduce tuvuye ku rundi rubaho n'urundi rubaho rwatwaye utundi duce tuvuye ku rundi cyangwa se ufate nk'iyo meza yawe wenda tuvuge mu rugo y'umweru ushyireho supaguru ufate urundi rubaho wenda rw'umukara urambikeho hejuru nubitandukanya uraza kubona kuri ya meza yawe y'umweru hasigaye utuntu tw'umukara ariko no kuri rwa rubaho none rw'umukara naho hasigaye utuntu tw'umweru ngo niko bigendeye abantu basambanye niyo mpamvu bavuga ngo iyo umuntu asambanye n'undi hari ikintu uba umukuyeho nawe hari ikindi abagusigiye uko rero ugenda ukomeza uryamana n'abantu benshi ubu meze nka rwa rubaho twari turi kuvuga rw'ibara ritandukanye ubwo ugiye tuvuga urubaho rw'umweru abantu ugiye uryamana nabo ni urubaho rwenda rw'amabara agiye atandukanye buri muntu muryamanye hari uduce twawe asigarana muri we nawe hari utw'abo bantu bagenda basigara muri weho gutyo gutyo kuryamana n'abantu benshi usigarana ibintu by'abandi ubwo turi mu isi y'umwuka bibi gusigaramo ariko we ntubimenye nawe ibyo bigasigara muri abo bantu niyo mpamvu ngo akenshi uzasanga abantu bakunze gusambana cyane bagenda basambana usanga umuntu asigaye ahindagurika ukabona umuntu yarahindaguritse ukabona umuntu muri aka kanya mwari muri kuvugana ameze neza ukanya ukabona yisarakara asigaye yivumburavumbura ahise afata indi shusho nyine aho uregera amashusho atandukanye uzarebe nk'abakobwa tuvuga urugero b'indaya n'abahungu b'indaya reka ariko duhere ku bakobwa wenda b'indaya kugira ngo ubibone neza usanga acyasubiza abakobwa bakunda kwigurisha baryamana n'abantu benshi batandukanye usanga ari umuntu ushobora kuba ari kumwe n'umusore ukabibyumva ukabona ngo bakundanye baryamanye ariko gatonya yagira nk'akantu akamwandagaza agasakuza akajya ku karubanda ukabona yafashe indi shusho ukumva ngo yafashe urwembabanga umugabo cyangwa se abaga undi muntu mugenzi we cyangwa se yafashe nyine ukabona ni umuntu ufite andi mashusho menshi nawe ukayoberwa ngo ariya mashusho atukaye cyangwa se kuki abakobwa nka bariya biyandarika babarinda nyine ukavuga cyangwa se bari abahungu bari abagabo bindaye ugasanga bafite nyine ukuntu umuntu ashobora gukora ibintu bikagutungura ufata kuki bariya abantu bameze kuriya nawe ntabwo abariwe kandi hari igihe uba umubona ameze nk'utuje afite n'ubwenge mugani ariko ni ukubera ibyo bintu iyo uryamanye n'umuntu mu muntu ariko ubu yaba yaragiye aryamana n'abantu benshi yarabaye abo bantu benshi ibintu byabo bintu benshi bimurimo ku buryo nawe batakiri wa muntu cyangwa se n'abo bantu yaryamanye nabo nawe agenda basigamo ibye nanone ngo ibingibi biri mu bintu bishobora ngo cyangwa se ngo nibyo bintu bituma akenshi ingo z'abantu zidakunda kurama ugasanga abantu ngo barashakanye ariko bagahora baserera yagera mu rugo akavuga ati ngewe uyu mugore ntabwo ari we narinzi cyangwa se umugabo wanjye uko nari muzi yaje guhinduka tugeze mu rugo mbega ukabona abahora mu iserero bagerageza kuba bakwihishira ngo babane kubera iki buri umwe yaciye ahantu henshi cyangwa se umwe muri bo yaciye ahantu henshi ku buryo ajya ahindagurika umugabo yari azi ko yashatse umukobwa witonda niko akenshi uzabyumva avuga ngo uramuzanye yitonda ariko ageze mu rugo ngo yaranyihishemo agatangira kunyereka indi shusho ye ntabwo ari byo ntabwo aba yarahageze yitonda n'ayo mashusho aba yarayahoranye ahubwo ni ya mashusho y'abantu benshi agenda ahura nabo agenda agaruka nyine nimba yaragiye aryamana n'abantu barakazwa n'ubusaba kondi bi bakora ibi ukabona kugenda kwiyereka mu buryo bugiye butandukanye bwa ba bantu yagiye aryamana nabo kuko nabo yagiye aba umwe nabo niyo mpamvu usanga abantu benshi ngo bashakana bukajya tuzi ko twageze mu rugo nkabona iyi shusho ye nkabona iyi shusho ye nkabona n'iyi shusho ye yindi nkabona n'ibi ibi nabyo sinari mbizi ni amashusho ya ba bantu akenshi baragiye aryamana nabo iyo mugeze mu rugo biriya bintu birabagaruka kubera ko ubugingo bwanyu muba mwaragiye mugukwirakwiza hirya no hino musambana cyangwa se n'ubwabo bantu mwasambanye bugasigara muri mwe niyo mpamvu usanga abantu bataguma ari ba bandi nyine mwashakanye muziranye ibihe byanyu byose kuko muhora muri muzanamo n'amashusho yawe mwagiye muryamana reka tugaruke kuri bibiliya wenda bino bintu ubundi reka tugaruke muri bibiliya kugira ngo utaza no kugira ngo ni amagambo mba nihimbira nicyo kintu naje kubona mu bakorinto ba mbere igice cya gatandatu umurongo wa cumi na gatandatu harivugira hati nimuzi yuko uwifatanya n'indaya nawe aba abaye umubiri umwe n'iyo ndaya niko mu bakorinto ba mbere havuga gatandatu cumi na gatandatu muri kwifatanya nta kundi nimba ngo uryamanye n'indaya nawe uba ubaye umubiri umwe n'iyo ndaya niko bavuga nimuzi yuko uwifatanya n'indaya aba abaye umubiri umwe n'iyo ndaya kuko imana yavuze iti bombi bazaba umubiri umwe abakoze nyine kiriya gikorwa nyine nababwiye ubundi abashakanye iyo bakoze kiriya gikorwa babaye umuntu umwe nimba ugikoze n'indaya ubwo nawe tayari ubaye indaya utazumva ngo waguze indaya ngo birangirire aho nawe wabaye umwe n'iyo ndaya nimba wigurisha mu zindi ndaya gutyo hirya no hino ubwo nawe ugenda ubangazo hari ukuntu njya mbona nk'umuntu agura indaya cyangwa ajya mu bakobwa benshi mu ndaya hirya no hino ariko yabona umuntu wicuruza bigize umwuga agashaka umucira urubanza nawe nimba warigeze kuryamana nayo uri imwe nazo nyine ubwo nawe uri indaya
niko biba byagenze uba warigeze uba warabaye umuntu umwe no muntu wese mwaryamanye nimba usukora umuntu muryamana ukajya no kundi ukajya no kundi bose ugiye umwe nabo umwe nabo ugasanga uduce twawe twose wagiye udukwira ku isi hirya no hino gira ngo turebonye muri bibiliya uyu ni umurongo muri bibiliya ugaragaza uburyo kino cyaha kiri seriye cyangwa gikomeye nimba imana ubwo yarivugiye ngo iyo uryamanye n'indaya nawe ubaye indaya kuko imana yaravuze ngo abazabikora ibyo bintu bazabona niki numurongo ugaragaza ukuntu kira cya gikomeye ni ikimenyetso kigaragaza ko muba mwabaye muri umwe yaba mu bugingo yaba ku mubiri byose muba mwabihuje we hari abantu none ushobora gusanga avuga ngo ngiye ntabwo naryamanye n'abantu benshi bari n'abana bize wapi abantu bose mu isi y'umwuka uko bifatwa biratandukanye we n'ukuntu icyo cyawe ugerageza kucyoroshya mu mutwe wawe hari n'abantu uzumva bavuga ngo ngiye ariko ngo ryamana na boyfriend wanjye cyangwa girlfriend wanjye gusa twanatandukana ngashaka undi nawe twatandukana ngashaka akumva nyine icyaha kugenda gishakira akantu k'inyoroshyo k'inyoroshyo abantu benshi niko babigenza nanone ngo ikibi cy'iki cyaha ni icyaha ngo iyo uba usambanye n'umuntu mu isi y'umwuka ukuntu biba bimeze iyo usambanye n'umuntu kuko muba mubaye umuntu umwe ubwo ngo muba mugiye gusangira imigisha yawe n'iy'uwo muntu n'imivumo y'uwo muntu cyangwa se n'imikasiro y'uwo muntu muba mugiye kubisangira niyo mpamvu bakubwira ngo hari igihe usanga umuntu yari yaririnze ari umuntu wakoraga ibintu bye agatera imbere ubona ari umuntu ufite ejo hazaza heza ibikorwa bye byose akora biri ku murongo bigenda neza ariko yatangira kujya aryamana n'uyu n'uyu cyangwa yagira umuntu baryamana wifitiye imyakuye n'ibibazo bye n'ibindi bintu ugasanga wa muntu yaje kumenya ibintu bye ntibikigenda neza mu Rwanda niho uzumva bakubwira ngo ehana kuriya yaryamanye n'umushinga kandi ibyo bintu koko ugasanga nibyo ariko ikintu bashatse kuvuga nuko nabo batabisobanukiwe neza ni ibingibi tuba tubabwira iyo uryamanye n'umuntu musangira imivumo n'imigisha n'ibibazo byose buriya hari ukuntu bisigarana muri weho ntunabimenye ukigendera ariyo uzumva nko mu Rwanda bakubwira ngo uriya muhungu uziko umuntu uryamanye n'uriya mukobwa cyangwa uryamanye n'uriya muhungu ashobora no kugera imbere imodoka ikamugonga cyangwa bizinesi yari afite ntigende neza ntiyicemo ibyo bintu nibyo mu isi y'umwuka mujye umenya ko mu isi y'umwuka bibaho hari abantu bazakubwira ngo ibyo bintu ntabwo tubyizereramo ariko bibaho ibibazo abantu baragiye abantu bafite ingeso zabo ugasanga wari waririnze waritwaye neza ukabona ibintu byawe ntibikigenda neza hari igihe uzabiterwa n'umuntu muzahura mwaryamana ukahita musangira izo ngeso ze n'ibibazo bye byose nanone kandi ngo ngira ngo uzabona nk'abantu bagiye baryamana n'abantu bagiye batandukanye ugasanga umuntu yahoze yishimye ari umunyamahoro ariko ugasanga hari umuntu baryamanye cyangwa se hari abantu yagiye aryamana nabo bazahura nawe nyuma ukabona n'umuntu usigaye ufite amadepuresiyo ukabaza ati se depuresiyo wayitewe n'iki ukabona umuntu afite amadepuresiyo wasigaye atuma utwe byoroshye ukabona nta cyishimye na gato mbe ukabona ibintu bye byose arimo bisa nk'ibifite ibibazo cyangwa ukabona umuntu ntiyari umusinzi ariko ngo yaryamanaga n'abasore n'ibiki n'ibiki asigaye ari agasinzi wamubwira ati se byagenze bite ukabona nyine umuntu nyine ibintu bye byose byarahindutse kubera abantu yagiye ahura nabo nta kindi rero kiba cyabiteye muba mwaguranye cyangwa se murahererekanye mukoze icyo gikorwa nanone ngo ikindi kintu gikunze kubaho ikindi kintu ngo kibaho amadayimoni buriya ni ibiremwa by'umwuka bidafite umubiri ariko biba bihura bishaka akenshi nabyo ngo gukemura irari ryabyo amadayimoni buriya nyine aba yifuza kuryamana n'abakobwa aba yifuza kurangiza irari ryayo ariko amadayimoni kuko ari ibiremwa by'umwuka ntabwo yabasha kuza ngo aryamane n'aba bakobwa mubona mu Rwanda cyangwa ahandi hose ku isi ntabwo yabishobora rero amadayimoni ngo uburyo akora aba ategereje kuza akakureshya akagutega ibishuko akakureshyareshya iyo uguye muri uwo mutego wo kuba wakora icyaha cyo gusambana utaryamanye n'umugore wawe urumva ubusambanyi tayari dayimoni niyo mpamvu nakubwiye ngo riba rihari ntabwo mu gikorwa cy'ubusambanyi ntabwo uryamanye n'umukobwa gusa cyangwa uwo mugore muba muri batatu idayimoni ngo rihita riza rikamera nk'aho ryinjiye muri weho noneho ngo ukarifasha rikamera naryo nk'aho ryaryamanye na wa mukobwa naryo riba rihora ryifuza kuko idayimoni nta mubiri rifite rihita ryifashisha iyo umubiri wawe riwugira nka faso nyine rihita rikoresha nyine kugira ngo rirangize ibibazo byaryo n'irari ryaryo niyo mpamvu ngo buriya iyo usambanye idayimoni we uri gukora ibyaha idayimoni buriya naryo nyine riba rirangije ibyaryo riba ryishimye nanone ngo hakaba abantu ngo bavuga ngo reka tujye kureba amaporono twikinishe idayimoni icyo gihe naryo riba rikurimo rikaza buriya naryo nyine ibyawe ubirangiza naryo ribirangije ibyaryo nanone ngo amadayimoni ngakora mu buryo bugiye butandukanye amadayimoni ubundi ngakorera mu matsinda afite ukuntu ahererekanya ububasha ni ukuvuga ngo ushobora kuba wicaye ukabona nk'umukobwa mwiza guciyeho cyangwa se umukobwa yagucaho idayimoni ry'irari rikahita riza rikagutera ari ugahindukira uriya mukobwa ariko ugatangira kumva uramwifuje iryo dayimoni riba rigusizemo uwo mwuka w'irari ry'ubusambanyi wo kwitegereza uwo mukobwa no kumva umushatse rikaba ririgendeye icyo gihe ngo rimaze kugenda iryo dayimoni hahita noneho ngo haza idayimoni hahita haza idayimoni uri kuzanira ibitekerezo n'utuntu tw'udutekinike
tekiniki ukagira ngo nubwenge bwawe ari uzumva ngo uriya muntu azikuterita uriya muntu afite tekiniki yo yinjiriye umukobwa cyangwa umukobwa afite ukuntu ibintu byabikoramo ukagira ngo uri umuhanga mu bintu byo guterita cyangwa kuba wasaba mu muntu ngo musambane wapi icyo gihe iryo demoni ryaguteye rero rimaze gucaho ahita hazana ni demoni rikwigisha udutekinike cyangwa se riguha ibitekerezo ati we kora iyi geste bigenze gutya na gutya birarangira hahiye wahita hazi demoni none uri riguha utuntu tw'udukoryo baba ahubwo usabona usanga abazi guterita afite utuntu ngo twutumare nyeri ngo yinjiriye umukobwa nta mukobwa umwima hari igihe nyine yamadayimoni ahubwo aba yaramubonye n'icyo avuga tuyo tuzajya dukomeza tumuha ubutekinike bwo kugira ngo adufashe tugere ku byo dushaka idayimoni rya kabiri ryo tugezeho rita riza rikakugira inama y'udukoryo uri bukore kugira ngo umuntu umukobwa muze kuryamana ukaba ugiye kumuterita witwaje izo tekinike n'amayide uri guhabwa n'iryo dayimoni wuzi ngo ni amayide yawe uri umunyabwenge cyane aha ngo icyo gihe rero ukuntu bigenda ngo ni cya gihe ngo utangira kumvugiza ibitekerezo by'uwo mukobwa ubonye ugahita wumva ibitekerezo kubwira ngo genda ariko ubundi umwegere umuterete na nimero wumve ko wamusaba ko mwazanahura muri mwenyine kugira ngo murebe ko muryamana ngo hari igihe nanone ngo ushobora kuvuga ngo ariko wabyihorere uwo rero niwe uba uriweho wa nyawe kuvuga turamukobwa reka mwihorere uwo niwe wa nyawe ariko ngo ugahita wumva nanone igitutu kikubwira atari guse wagiye cyangwa se akaba n'abantu bubera ati genda icyo gihe rero rya dayimoni riba ryatangiye akazi icyo gihe rero ngo uragenda kenshi umukobwa mukaba mwahura mugasamba cyane rwose ngo hari n'igihe iryo dayimoni ribigufashamo uyu n'uwo mukobwa rikamucamo ugasanga rwose murahuje rwose bya bintu wifuza kuvuga tuzi ko byananyoroheye bitangoye kugira ngo nyine muhure mwiryama niba ugasanga ibintu uko wabitekerezaga biranihuse ntabwo binakugoye pe ibyo byose rero amadayimoni abagira ngo akorohereze nimba ari abakobwa babone ku buryo nyine na gihe numva abantu bavuga ngo bisigaye byoroshye kuba wabona umuntu muryamana ayo madayimoni arakorohereza kugira ngo n'uwo muryamana abone ukuntu yikorera utuntu twayo nuko rero ngo bigenda akenshi ugasanga uwo muntu mwahuye muraryamanye ariko ngo noneho ngo niyo byanze binaniranye ngo ayo madayimoni arukunda kubwira atari ko nubwo hariya byanze kuko rya dayimoni ubwaryo niryo rero ryishakira gusambana reka kukurusha weho naryo riba rishaka gusambana ariko ryo nakubwiye ngo ni ikiremwa cy'umwuka gihita gikorera muri weho iyo umaze gusambana naryo buriya riba rimaze gusambana nanone ngo hari igihe iryo dayimoni ivuga ati ubwo uriya mukobwa byanze cyangwa se uriya muhungu byanze jya kureba filime z'urukozasoni noneho niwikinisha iryo dayimoni buriya nabwiye wikinishije nabwo riba rirangije naryo ibyaryo nuko bigenda ngira ngo uribuka ko bibiliya kenshi tubwira ngo mujye mwirinda ibyaha nk'ibyo ngibyo byo mu mubiri ndetse mwubahe n'imibiri yanyu ko imibiri yanyu ni insengero z'uwiteka nuko nguko rero ngo bigenda iyo umuntu amaze kugwa muri uwo mutego ugasanga akoze icyo cyaha idayimoni ubwaryo ngo ribyiyongereye imbaraga rikira imbaraga nyine kuko riba ryageze kuri misiyo yaryo mu buryo bw'umwuka ngo idayimoni ryo riba ryageze ku byaryo riba ryishimye cyane ryiyongereye n'imbaraga niyo mpamvu rero ngo kubera nk'uko nabibabwiye ngo amadayimoni yo ntago akira imibiri amadayimoni yo ni ibiremwa by'umwuka biraza bikinjira umubiri wawe akaba ariwo bikoresha ibisambana bikora bikubya muri ibyo bikorwa byo kurangiza irari ariko ngo amadayimoni urumva nyine ni amadayimoni ahorana irari no gushaka gusambana bya bihoraho niyo mpamvu amadayimoni yo yagushutse ukajya muri ibyo bikorwa by'ubusambanyi cyangwa muri ibyo kwikinisha bihoraho ukabikora amadayimoni nyine aba yamaze kukubona icyuho ahita avuga ati uyu muntu nzajya mpora amukoresha kugira ngo amfashe kurangiza irari ryanjye ni amadayimoni rigabura hanini n'abashaka kwirangiriza irari ryayo ugasanga umuntu kuko amadayimoni ahorana iya peti yo gusambana ari gusambana ugasanga umuntu asigaye ahora ashaka gusambana bya hato hato ashaka cyangwa ashaka kujya kureba izo filime z'urukozasoni ngo ni yikinishe ugasanga ni amadayimoni ari kumukoreramo we ntabimenye kumbe ni amadayimoni ari kwikorera ibyo bintu byayo ukazasanga rero wakoronijwe n'ibyo bikorwa by'ubusambanyi utarabishakaga bikagera none nawe ujye wicara ukavuga ati ibi bintu byarankoronije pe niyo mpamvu ngo kiriya cyari kibi cyane usanga ku muntu ngo ibyo bintu nawe yicara akitekerezaho ngo akanasenga ati mani ibi bintu kuki mba nabikoze akanasenga ariko washira umwanya cyangwa se nk'ejo ukazabona ibyo byaha yorongeye ahita agisubiramo kuko aya madayimoni aracyari kumukoresha impamvu ni uko hari izindi mbaraga ziba ziri inyuma y'iryo koronizwa ryawe ryo kuba warakoronijwe n'ibyo byaha byo kwimara irari ryawe niyo mpamvu buriya uzasanga abantu benshi barangije nk'icyaha cyo gusambana cyangwa se cyo kwikinisha ngo akenshi bakunze kwicuza impamvu ngo bicuza baba bagarutse bo ubwabo noneho ibitekerezo bigarutse rya dayimoni rimaze kurangiza ibyo ryarangizaga rimaze kugenda noneho ugatangira ukagarura ubwenge ukaba ati biriya bintu ubundi byari biki kuki nsambanye n'uriya muntu kuki nikinije n'ibiriya bintu byose uriya niwe weho rero wa nyawe idayimoni iba rimaze kukuvamo umaze kurifasha kugera ku kurangiza irari ryaryo uriya weho ubusigaye rero niwe weho noneho ejo rya dayimoni riragaruka cyangwa se yashira umwanya rikagaruka niyo mpamvu ngo abantu kenshi bisanga muri ibyo byaha by'ubusambanyi usanga akenshi ayo madayimoni amaze kubavamo
n'uzasanga umuntu asigaye afite depresiyo, ugasanga umuntu afite icya ari umutima uri kumucira urubanza, ari kwicuza, ugasanga nta byishimo na bike afite, uvuga ati biriya bintu bikuri iki, biriya bintu ubundi kukibikora, ubundi kukindi kigoryi, ugasanga umuntu n'ibyo bintu ahoramo. Kubera iki? Rya dayimoni rero rimaze kugenda, uwusigaye ni weho wanyawe rero sasa. Naho ugatangira ukabasa ubundi biriya bintu mba nabikoriye iki? Ntabwo ari we wabikoraga, wabikoreraga iryo dayimoni, niryo ryanabikoze ryarangije ibyifuzo by'irari ryaryo. Rimaze kugenda. Niyo mpamvu uzasanga abantu benshi bakora biriya bintu byo gusambana cyane, cyangwa se noneho nk'ababikora noneho bikagera ukabikora nk'akazi, akenshi usanga babikora banasinze, bakabanza kwifatira amadoroge kugira ngo bahore bari mu isi y'amafuri, batakomeza kwitekereza iyo bitekerejeho. Amadepuresiyo yarabafite kuvuga ati narananiranye, nigize nabi ibintu nk'ibyo. Ariko ngo uko ukora icyo cyaha cyane rero, uko ukomeza kubikora ibyo byaha, ya madayimoni uri kuyongerera imbaraga, ndetse uyongera n'imbaraga zo kuba yakwigarurira umubiri wawe. Umubiri wawe madayimoni akagenda akawufata neza, akawugira igikoresho cyayo muri ibyo bikorwa by'ubusambanyi. Cyane ko bizwi ko ngo nta kindi kintu ngo kizana amadayimoni cyangwa se na satani muri rusange, ngo ni ukwiba, ni ukwica nyine, ni ukunyaga ibintu byawe byose byiza bakabitwara. Ukubeshye buriya ngo ikintu cya mbere nanone ngo gikunze umuhamagara Imana iba yaraduhaye, ikintu cya mbere kiwuca intege ni icyo cyaha cy'ubusambanyi. Ngo ni icyaha nyine gikunze guca intege umuntu wari ufite gahunda nzima, wari ufite umuhamagaro mwiza Imana yamuhamagariye. Ngo niyo nzira Satani akunze gucamo cyane, yohereza abadayimoni be kugira ngo bagusubize inyuma cyangwa se bakwigarurire, bagufatishe. Ni ukuvuga ngo ikintu cyonyine cyagukura muri ubwo buzima cyangwa se muri ibyo byaha ni ukwicuza bihoraho, ugasaba imbabazi, kuvuga ati ibintu mbisabiye imbabazi. Ikindi ukabizinukwa burundu, kuzinukwa icyaha, ndetse ugasaba Imana ko buri gihe yajya kuyobora ukagendana n'umwuka wera mu nzira zawe. Wowe ubwawe uvuze ngo ugiye kubirwanya, ngo ugiye kwirinda, ntabwo wabishobora. Ayo madayimoni ntabwo yatsinda. Niyo mpamvu usanga umuntu avuga ngo nugiye ngiye kwirinda biriya bintu sinzanabyongera, ejo ugasanga bigiye n'ejo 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 n'ejo, uba ushaka ngo kwirwanirira. Ni ibintu ngo biba bifite izindi mbaraga zikomeye, kuko umubiri wawe waramaze kuwa madayimoni, nubwo utabizi, utari no kubyumva neza, ariko twabibonye muri mirongo yo muri Bibiliya byibuze ubu ngubu. Icyo gihe ikintu bisaba ni ukwicuza imbere y'Imana, ukazinukwa icyo cyaha, ugasaba Imana ati reka umwuka wawe wera nyobore, umubiri wanjye ushyize mu biganza byawe, umwuka wera akaba ari ukuyobora, ukagendana nawo. Na wowe ubwawe icyo cyaha ntabwo wabasha kukikuramo, waragikoze. Nanone ngo hakaba icyitwa deliverance. Njya numva mubivuga cyane ngo umuntu akwiye gukorerwa deliverance. Njya mbyumva n'aba bapasiteri bo kuri za YouTube ngo yangu uriya muntu azaze mukorere deliverance. Hano ndumva bayitubwiye mu bintu umuntu aba akeneye. Iyo deliverance bikenewe rwose, ukagenda bakagukorera deliverance, icyo cyaha kikagukurwaho burundu, kuko ni umwuka mubi w'amadayimoni abakuriho kandi ukomeye cyane. Gusa nanone ngo wishyize mu maboko y'Imana, kongera gusubira ukaba umuntu muzima, ibyo byaha bikagukurwa, ni ibintu bishoboka cyane, ariko binyuze mu Mana gusa. Ahandi hose wabicisha wapi? Ikintu cya mbere wakora ngo ni ukuririra kuri Yesu Kristo nyine, ukarira ukinginga Yesu Kristo. Ikindi ni ukwicuza, ndetse nanone ngo ukajya uho ugerageza kumenya iby'ijambo ry'Imana. Buriya abantu benshi barigendera kure, ntibasoma Bibiliya, ntibumva ibiganiro nk'ibi ngibi by'ijambo ry'Imana. Buriya hari ababitangiye cyangwa babonye titire ari ibintu by'ijambo ry'Imana bahita bakuramo baragenda. Ukagerageza ibiganiro nk'ibi by'ijambo ry'Imana cyangwa se havugirwa Imana, gusoma ijambo ry'Imana, ugakomeza ugenda ubimenya. Ibyo bintu uko ugenda ubimenya cyane bikujya mu mutwe, bigahindura ya mitekerereze y'ibiganiro wabagurimo yagushoraga muri ubwo busambanyi. Umutwe wawe ukagerageza kwishyiramo indi si ibiganiro, ibintu by'Imana, bitabo by'Imana, uturirimbo, utuntu nyine dusa nk'utukuganisha ku Mana. Nanone ukagerageza guhungira kuri ibintu byose ubona ko byakuganisha ku irari, ubwo byaba ari byo ukura mu matelefone, kuri laptop zawe, imbuga nkoranyambaga, abo mugendana, aho usohokera, ibintu nk'ibyo bishobora kuba byakuganisha ku irari, ukajya ugerageza kandi akenshi kubigendera kure. Buriya ngo ukitondera ibyo wumva, ibyo ureba, ari byo nababwiraga. Icyo kintu kiba ari ingenzi cyane. Ikindi kintu ugomba gukora nanone ni ukwihuza na bagenzi bawe, kandi ukemera amakosa wakoze, ukavuga ati biriya bintu byabaga hari ku narabiritse, ukajya ugerageza kuganira n'abandi bantu bagenzi bawe nabo bagiye bava muri ibyo bintu, mukagirana inama, wowe wabivuyemo ute, wakoresheje iki, nyine ugakomeza mumeze nk'aho icyo kintu muri gushyira mu kirwanya. Ikindi wakora gusenga bihoraho, ukajya ujya no gusenga, cyangwa se niyo wasengera, aho wasengera hose niyo yaba ari mu rugo, ariko ukagerageza gusenga Imana cyane akenshi bihoraho. Ibyo ibintu ngo ukomeza gusenga bihoraho uri mu bintu by'umwuka cyane, cyangwa se ibintu by'Imana, byima umwanya amadayimoni mu buzima bwawe, biba bisa nk'ibiri kuyasubiza inyuma, birayakerereza amadayimoni ku buryo atagaruka kugushuka uko yiboneye. Ikindi kintu ugomba gukora buri munsi, ugomba gukora utagomba kwibagirwa, gusenga isengesho ry'uburinzi bwawe. Abantu benshi bakunda kubyibagirwa, ariko ugasenga isengesho rivuga ati Mana undinda aya madayimoni ashobora kujyana muri ibi n'ibi n'ibi, ugasenga isengesho ry'uburinzi bwawe usaba Imana nyine ngo ikurinde, kuko twabyumvise ko ari amadayimoni biriya bintu akenshi aba byihishe inyuma. Babyeyi namwe muri kumva ngo umwana yabaye ikirara n'ibiki, akenshi ni amadayimoni aba biri inyuma, mujye mubazana tubarambureho ibiganza. Ariko njyewe ntabwo nabikora,
barambura ibiganza ariko burara babikora muginyine ugasenga isengesho ry'uburinzi cyangwa se namwe musengera abana banyu cyangwa n'ababyeyi ndikubwira ngo basengera abana babo nimwe muri mu busambanye no nubwo narinzwe bw'abana banyu nimwigeze nabi reka pana mwese ariko harimo n'ibipapa njya mbona harimo n'abamama njya mbona urambabaza nababwiye ngo iyo ngiye guhana njye mpana ababyeyi abana na ba nyirakuru bose ngahanira hamwe nk'abacyahira hamwe kuko maze kubona ko iyi sosiyete yacu iratangaje ndetse ikintu ugomba gukora ni ukwakira amaraso ya Yesu Kristo kariya ashobora kuza akakozaho ibyo byaha bisa nk'aho ari icyasha nyine cyashyizwe mu mubiri wawe nayo madayimoni twabyumvishe ko ari icyasha uryamanye n'uyu uryamana n'uyu uryamana mutarakora ubukwe kwangurira ngo yari girlfriend yari boyfriend ibyo bintu n'ibyasha byaragiye bigusigaraho byinshi cyane none ibaze nk'urugendo ryamana n'abantu benshi wicuruza ugira gute ibyo byose ariko ngo amaraso ya Yesu Kristo abiguhanagura ntukibumve ngo byararangiye kuko ngo abenshi bafite amadepuresiyo baranihebye barayigeza abasinzi n'ibindi bikoresho bikaze ariko ayo maraso ya Yesu Kristo ibyo bintu byose abiguhanaguraho ukaba umuntu muzima ukaba umuntu nyine mushya ntabwo ngo riba ryakarenze ikintu cyonyine wakora muri kano kanya gusaba Imana ngo ugendere mu nzira yayo ndetse ugahora iteka ushaka kwiyiza no kuba umuntu muzima kurushaho mwakoze gukurikira iki kiganiro reka mbabwire ngo icyumweru cyiza mwibuke gukora subscribe gihe uruvuga ati ndangije iki cyumweru narakoze subscribe mwese mujye mumenya ku kantu mwibuke ugakora ikindi nimba wumva hari inyunganizi waduha cyangwa se nimba wumva n'icyo kibazo kikurembeje ushobora kujya muri comment ushobora no kumpamagara rega cyangwa ukanyandikira kuri Instagram banjye toroka ikimo mu inbox ukambwira nawe ukuntu byari byarakugendekeye n'iki n'iki tukaba twakunyunganira mu bitekerezo hari abantu babakeneye ibyo bitekerezo byanyu mujye mujya muri comment mubishyireho uko waretse izo ngeso nimba na n'uyu munsi ukibirimo byaragukoronije byaranze iki n'iki udusangize ubutumwa bwawe muri comment hari abantu benshi Hello everyone, nko nayobwiye turi muri Dubai Market aho ushobora kuza ukaba wafata ibikoresho ukaba wakwishyura mu giciro ibikoresho birimo ama fridge, ama cooker, ama washing machines ibikoresho byose byo mu rugo ushobora kwifashisha waza ukabibona hano muri Dubai Market hanyuma ukabasha kuba wabyishyura mu gihe cy'amezi atanu ibindi bikoresho dufite ku banyeshuri twabazaniye ama computer, ama laptop, ama ubwoko bwose wifuza uraza ukodaringa tukaba twaguhereza ukishyura nawe mu byiciro bikoroheye hanyuma ku bantu bakeneye ama iPhone dufite iPhone 14 Pro Max ushobora kuba waza ukatwegera bitewe n'ikizere twakugiriye tukaba twayiguhereza ukaba wakwishyura mu giciro biroroshye cyane mutugane tubafashe mutugane mutubere abakiriya beza tubabere abacuruzi beza murakoze cyane